Inshuti reka mbasuhuze mu izina rya Yesu muri iki gitondo muri kumwe na Pastor Francis Rukundo umushumba mu itorero rya Apostles and Prophets Church rikorera umurimo w'Imana Nyerenye Imana ibahe umugisha kubwa ya masaha mwiteguye kumva ijambo ry'Imana kubwa ubuntu bwayo Imana itugiriye mbahaye ikaze mu kiganiro kuri ku ijambo ry'Imana ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero rya Nyerenye Apostles and Prophets Church kandi gitambuka kuri YouTube channel God is Grace TV Rwanda. Imana rero ibagirire neza, reka dusenge. Data mwiza mu izina rya Yesu, turagushimiye kubw'iki gitondo cyiza cy'umugisha uduhaye. Natwe tuguhaye ikaze kugira ngo uvugane natwe kandi uvugane n'ubwoko bwawe, uvugane n'abantu bawe, uvugane nabo wacunguye, uvugane nabo wabambiwe mwami. Ndakwakiriye kugira ngo abari wowe uvuga ntabari jyewe. Ijambo ryawe rigira ububasha mu mitima yacu no mu bitekerezo byacu no mu bwenge bwacu. Reka buri muntu wese agirirwe neza nawe mu izina rya Yesu. Reka amavuta y'umwuka wera aze ku bugingo bwanjye, nsigirwe mwami mwiza kugira ngo abantu benshi bakugarukire, kugira ngo abantu benshi mwami bihane, kugira ngo abantu benshi batekereze ku by'ubwami bw'Imana. Ndagushimiye kuri bubane natwe kandi ugiye kuvugana natwe. Reka ishimwe n'icyubahiro bikomeze kubiye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Imana y'umwijuru idufashe kandi itugirire neza. Mbonereho gusuhuza abantu bose badukurikiye muri aya masaha. Imana ihe umugisha umuntu bita Nkotanyi bugaragara. Imana ishimwe turi kumwe. Imana yo mwijiri kugire neza. Muteteri nawe Imana ikugirire neza. Nakubonye ko turi kumwe muri iki gitondo. Hari abantu batweretse ko turi kumwe. Imana ibagirire neza. N'abandi mwese twongiye kubashimira ko muri kumwe natwe muri aya masaha. Jado bugaragara, turakubona ko turi kumwe. Imana yo mwijiri kugirire neza. Imana yo mwijuru iri kumwe natwe. Uyu munsi turaza kuganira ku mutwe w'ijambo uvuga ngo doricyo Yesu akugaya. Doricyo Yesu akugaya. Abantu benshi basanzwe bazi yuko umuntu ashobora kubaho akaba ariho umugayo, umugayo imbere y'abantu, ndetse bagira abantu bita inyangamugayo. Bagira abantu bita inyangamugayo. Umuntu akaba yavuga ngo runaka ni inyangamugayo. Kandi hakaba n'igihe abantu bageraho bakavuga bati ariko runaka jyewe naramugaye, nshingiye ku byo yakoze naramugaye. Noneho ntabwo twajyaga dutekereza yenda cyane ko rimwe na rimwe Yesu nawe yagaya abantu, umwami w'abami akagira icyo kugaya, Imana ikomeye ikagira icyo kugaya, ikakureba ikavuga iti ndakugaye. Imana igigaya abantu ikabagaya ishingiye kubyibona bakora, kubyibona bibwira, kubyibona batekereza, kubyibona bagambirira. Imana ikakureba ikakugaya gusa, ukaba wicaye cyangwa ugenda ari kugendera ku mugayo. Uriho umugayo yarakugaye muri rimwe. Uyu munsi rero twaje gutazura neza kugira ngo abantu bamenye ko umuntu ashobora kubaho ariko ariho umugayo. Yesu akugaya. Nicyo cyatumye duhitamo uyu mutwe w'ijambo uvuga ngo doricyo Yesu akugaya. Turaza gusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 9, Bibiliya ivuga ngo Yesu abonekera Yohana ari ipatimo. Jyewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari mu kirwa cyitwa Patimo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Ku munsi umwami wacu nari ndi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda.
rivuga riti icyo ubona ucyandike mu gitabo ucyoherereza amatorero arindwi ari muri Efeso ni Simuruna ni Perugamo ni Tuwatira ni Sarudi ni Philadelphia ni Laodikia. Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu. Haleluya. Aya ni amagambo yavuzwe na Yohana igihe habagaho akarengane mu gihe cy'intumwa. Yohana muziko bamukaranze mu ngunguru y'amavuta bamukuyemo babona ahubwo nti aho gupfa ntiyapfuye nta nubwo yahiye nta nubwo yagize icyaba ahubwo yiyuburu yasa nkaho yahindutse umusore. Ibi byaje gutera umwami gufata icyemezo cyo kugira ngo Yohana bagende bamujugunye mu kirwa cyitwa Patimo. Iki kirwa na hantu bajyanaga umuntu wese bakatiye urwo gupfa. Ni ikirwa bajyaga bajugunyamo abantu bamaze gucirwa urubanza rwo gupfa. Nta byo kurya byabagayo, nta kintu cyabaga cyagutunga, habagayo byabisiga bibi cyane, habagayo inyamaswa z'inkazi. Noneho Yohana baragenda, basirikare baramutwara bamujyana bamujugunya muri icyo kirwa Patimo. Bamujugunye muri icyo kirwa, aho hantu niho yagiriye mu iyerekwa. Bari bazi yuko ari bupfe, bari bazi ko batazamusanga, kuko hacaga igihe nanone bakazana abandi bakatiye urwo gupfa baje kuhabajugunya. Igihe kimwe bazanye abandi nyine basanga Yohana we ntiyapfuye. Iyi nkuru siyo nshaka kuvugaho, ahubwo ndashaka kuvuga kuri ubu butumwa bw'aya matorero arindwi. Ubu butumwa Yesu yahaye Yohana. Yohana aba yari muri iki kirwa agiye kumva yumva umubwira ngo icyo ubona ucyandike mu gitabo ucyoherereza amatorero arindwi. Niki yumvishe kandi yabonye aya magambo ntabwo ndi buyatindeho, ariko iso ni murongo wa 19 ngo nuko wandike ibyo ubonye nibiriho nibiri bukurikireho hanyuma nubwira ubw'inyenyeri indwi izumbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo n'iby'ibitereko by'amatabaza birindwi n'iby'izahabu. Dore izo nyenyeri indwi nizo bamarayika bayo, nizo bamarayika bayo matorero arindwi, naho ibitereko by'amatabaza birindwi nibyo matorero arindwi. Ntabwo nshaka kwinjira aha hantu magiye sinaba nkigishije icyo nashakaga kuvuga uyu munsi, ariko ndashaka kuvuga ngo izi nyenyeri indwi nibo bamarayika barindwi bashinzwe bayoboye ya matorero arindwi. Hanyuma ngo ibitereko by'amatabaza birindwi niyo matorero arindwi bifashwe mu kuboko kw'iburyo na Kristo. Hanyuma arangije aramubwira ngo yandika urwandiko rwa mbere mu byahishuye igice cya kabiri umurongo uhereye ku wa mbere. Bibiliya ivuga ngo urwandiko rwandikiwe wa Efeso, wandikiye marayika w'itorero ryo muri Efeso uti umfashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu. Aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe n'umuhate wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukore imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkure igitereko kitabaza cyawe ahacyo. Ariko rero ufite icyo ngushimira,
Nuko wanga imirimo y'abanikolayati na iyo nanje nanga. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka bwira amatorero. Unesha nzamuha kurya kumbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Imana yacu itugirire neza. Niba woneza amatwi muri iki cyanditswe, ubu ni ubutumwa bwa mbere bwahawe itorero ryo muri Efeso. Yohana arabyumva arangije arabyandika. Yandikira marayika w'itorero ryo muri Efeso. Jewe aha ngaha ndumva ari ubutumwa bwahawe umuyobozi w'itorero ryo muri Efeso. Butumwa bushobora guhabwa n'umushumba muri iki gihe. Ubutumwa bwahawe umuyobozi w'itorero ryo muri Efeso. Baramubwira ngo nzimirimo yawe n'umuhate wawe. Mu yandi magambo itorero ryari rifite imirimo ryarakoraga ryakoreraga Imana. Ryari rifite n'umuhate. Yewe ryari rifite no kwihangana. Yesu aravuga ngo nzimirimo yawe. Bakundwa bene data, imirimo yose mukora Yesu arayizi. Imirimo yose mwakoze umwami w'abamarayizi. Iyo mwakoze mu biterane Yesu arayizi. Iyo mwakoze mu myubakire mwubaka insengero Yesu arayizi. Imirimo mukora mwivuga butumwa Yesu arayizi. Aratangira abwira itorero ryo muri Efeso arabwira ati nzi imirimo yawe no kwihangana kwawe. Nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Iri torero ryo ryari rifite n'akarusho. Ntabwo ryajyaga ryihanganira abanyangeso mbi. Umuntu yanywaga inzoga rikamuhagarika. Bantu barasambanaga rikabahagarika. Bantu bajyaga mupfumu rikabahagarika. Ntabwo ryajyaga ryihanganira abanyangeso mbi. Ntabwo ryimeraga kwimika ibyaha mu nzu y'Imana. Ryari rifite ubukana kuri iyo ngingo na Yesu yarabimenye. Ngo nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo. Iri torero ryari rifite ikindi kintu Yesu azi. Ntabwo ryajyaga ryemera abahanuzi b'ibinyoma muri ryo. Ryakiranaga no gukubita abahanuzi b'ibinyoma. Ntabwo bajyaga bamenera muri ryo torero. Ibi nabyo Yesu yari abizi. Aravuga ku wundi murongo ngo uzi kwihangana kandi warenganirwa izina ryanjye ntiwacogora. Yesu yarazi ariko iri torero ryari itorero ryiza we. Iri torero nanone ngo ryarenganirijwe Yesu, ryarenganirwa izina rya Yesu ariko ntiryigeze ricogora. Iri torero rero ntabwo ari inyubako. Iri torero ntabwo ari amatafari n'amabati. Iri torero ni abakristo bari barimo. Mu yandi magambo wowe unteze amatwi ni wowe torero ribwirwa muri iki gitondo. Wabona nanone Yesu yohereje ubundi butumwa ku matorero ari muri iki gihugu, ku matorero ari muri iki ntara, ku matorero ari muri aka karere. Aho unyumva uherereye aho ariho hose, haba hakurya Uganda, haba hakuno mu Rwanda, haba hirya no hino, uyu munsi hari ubutumwa Yesu azaniye itorero. Imirimo yawe, imirimo yanyu Yesu arayizi bene data bakundwa. Nta murimo n'umwe umwisoba. Imana yacu ninegurizwe izuru ngo yibagirwe imirimo. Izi imirimo ariko ari igihe abantu birata imirimo barangiza bakibagirwamo iby'ingenzi. Yesu aravuga ngo nzi imirimo, nzi ko mwarenganirirwa izina ryanjye nimwacogora. Abantu badacogora, batacogoye, bataracogora, Imana yo mu ijuru iba umugisha. Ariko nanone burya haba hari n'abacogoye, burya hari n'abacogoye. Imana yo mu ijuru itugirira ibambe. Niba ubyumva neza kuri uyu murongo, hari abajya bacogora, noneho hari yenda n'abatagira umuhate. Ibyo Yesu nabyo akaba bibagayira. Hari n'abandi yenda bihanganiye abanyangeso mbi. Abantu bakaba ari abanyangeso mbi bari mu rusengero, itorero ribizi, itorero ribabona, ariko ryarananiwe kubakura mu murongo ngo ribabwire riti uku siko bigenda, mu nzu y'Imana siko bigenda, mu itorero siko bigenda. Ukabona hari itorero riraho ryihanganiye abanyangeso mbi. Ukabona ari itorero riraho ryihanganiye abanywi b'inzoga.
ukabona hari itorero riraho ryimitse ibinyobwa byose bigenda byaduka bisindisha ariko bakabashuka ngo ntabwo ari inzoga ariko abona itorero rimwe riraho ryarabyimitse ariko iri torero tuvuga hano bibiliya ngo kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi ese mwene data unyumva nawe itorero ry'iwanyu ntabwo ryihanganira abanyangeso mbi cyangwa iryanyu ryihanganira abanyangeso mbi erega turi mu gihe abantu bari akenshi turi mu matorero ariko turi mu matorero ariko yihanganiye abanyangeso mbi umuntu akaba yarasambanye agaca umugore w'inyuma igice cyose n'umudugudu ukaba urabizi ariko nyine ukabona itorero ryaramwihanganiye iryo muri Efeso ryo suko ntabwo ryihanganiraga banywa konyaga ntabwo ryihanganiraga banywa panashi ntabwo ryihanganiraga banywa ubuki bw'iwabo ntabwo ryihanganiraga abanyangeso mbi abagambana abasinzi abasambanyi abajya mu bapfumu abafite inzaratsi bahaye abagabo babo n'ibindi iri torero ntabwo ryajyaga ryibyihanganira habe na gato habe n'umunsi warimo noneho Yesu arabangoza imirimo yawe watorerewe ariko ageze ku murongo wa kane aravuga ngo ariko rero mfite icyo nkugaya rya torero ryakoze ibyiza bimwe na bimwe ariko rero bafite icyo barigaya ariko rero mfite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere muri iri torero barigayaga ko ryaretse urukundo rwawe rwaryo rwa mbere mu yandi magambo rishobora kuba ryarakundanaga mbere abakristo barakundanaga mbere hanyuma bagezaho buri umwe agendaho abanyamwigendaho baba bo kugenda banegurana baba bo kugenda basebanya baba bo kugenda birema ibice bagenda birema ibice babyara intambara babyara izindi baretse urukundo rwa mbere Yesu aravuga ngo ariko rero mfite icyo nkugaya abwira Yohana ngo umbwire iri torero ryo muri Efeso ngo mfite icyo nkugaya Benedata bakundwa reka mvuge aya magambo muri iki gitondo reka mbabwire ngo natwe muri iki gihe cyacu mureke dusuzume turebe ko itorero wabubamo itorero wabusengeramo wowe nacyo Yesu abagaya iyo ndebeye kandi itorero ntabwo ari inzu ntabwo ari amabati itorero ni wowe ese wowe ntacyo Yesu akugaya ese itorero usengeramo ntacyo Yesu abagaya ese itorero uturanye naryo ntacyo Yesu abagaya arangije arabanza aragishima Yesu ndamukunda ntabwo agaya gusa agira n'ibyo yashimye hari ibyo yashimye arangije aravuga ngo dore ibi ndabishimye nzi imirimo yawe umuhate wawe ndawuzi hari amatorero afite imbaraga afite umuhate afite ishyaka ariko rero Yesu afite icyo abagaya hari amatorero yagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo ariko nanone nubwo icyo bagishoboye bagahagarika abahanuzi b'ibinyoma ariko Yesu afite icyo abagaya hari amatorero ari aho ngaho yihanganiye akarenganyirizwa izina rya Yesu ntiyacogora ariko nanone Yesu afite icyo abagaya reka tuganire kandi twinjire mu ijambo ry'Imana twibaze ngo niki Yesu atugaya none nanjye ndimo umbabarire ntugire ngo niwe mvuga wenyine oya nanjye sindi mu ijuru ndi mu isi ijambo ry'Imana n'inkota mujya abiri uwigisha n'uwigishwa baragabana ndimo ndavuga ngo nanjye ndimo niki Yesu atugaya none turi mu itorero ry'ikihe kinyejana ese natwe turagawa nk'ibyo muri Efeso ese natwe turagawa nk'ibyo bagaya b'isirumuna isimuruna ese natwe turagawa nk'ibyo bagaya b'iperugamo ibyo bagaya b'ituwatira cyangwa b'isarudi buri torero muri aya ngaya Yesu afite icyo yarigaye iyo usomye neza umurongo wa 13
urwandiko rwandikiwe ari Perugamo bira ngo nzahura kwari intebe y'ubwami bwa Satani iri nyamara ugakomeza izina ryanjye ntiwihakane kunyizera ndetse no mu minsi ya Antipa umugabo wakiranukaga wakiranukiraga kumamya yit which we wanyu aho Satani aba ariko rero mfite bike nkugaya umurongo wa 14 ariko rero mfite bike nkugaya kuki wanyu ufite abakomeza inyigisho za Balamu. Anga ndimo ndavugana none muri ritoro by'iprogramo nubwo Yesu afite icyo arishima ariko afite icyo arigaya. Reka mbabwire itoro n'umugeni wa Kristo kandi itorero ni wowe. Niba Yesu yarabashije kugira ibyo ashima mu itorero runaka akagira n'ibyo agaya, ndagira ngo nkubaze, ese wowe ntacyo Yesu agushima, ese ntacyo akugaya? Waba waragenzuye ibyo Yesu yaragushima, ese waba waragenzuye ibyo Yesu akugaya? N'agahinda kuri mu isi utegereje kugaruka kwa Yesu, ariko Yesu ari mu ijuru afite ibyo akugaya. Arangije atuma Yohana ngo ashyire amatorero ubutumwa mu matorero arindwi, ababwira ngo nzi imirimo yanyu, nzi ariko mfite n'icyo mbagaya. Yesu afite icyo dushima ariko afite icyo tugaya. Bene data bakundwa, reka nangire nihute kuri iyi ngingo navugagaho. Yesu watashimye cyane, haleluya. Iyo ugeze ku murongo wa 19 urwandiko rwandikiwe Tuwatira usanga Yesu avuga ngo nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe yanyuma iruti ya mbere iriryo ryari rikomeye ariko na byiza kwere. Imirimo yawe iruti ya mbere kuba myinshi, nyamara mfite icyo mugaya. Abantu bariho umugayo, amatorero ariho umugayo, Yesu mu ijuru ariko afite abantu agaya, afite amatorero agaya. Iryo Tuwatira barariganye, iryo muri Efeso barariganye, iryo Perugamo barariganye, ese iryo iwanyu ryo ntacyo barigaya? Mani mbabarire kandi mani tubabarire, tugirire neza, dutabare kubwo imbabazi zayo n'ubuntu bwayo. Mwami Yesu ndakwinginze tubabarire, ese iryo iwanyu ntacyo barigaya? Murongo wa 20 ngo nyamara mfite icyo mugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wita umuhanuzi kazi akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Reka mabwire, Yesu yari afite icyo agaya itorero ry'i Tuwatira ryakoze byinshi ariko rinanirwa gukura ubusambanyi mu rusengero. Umwuka wa Yezebeli araritera, ubusambanyi buba mu rusengero, ubusambanyi buba mu makorari, ubusambanyi buragenda buratwikira itoro ry'i Tuwatira. Umwuka wa Yezebeli ararirogoya, araribuza amahoro, kandi nyamara naryo ryari rifite imirimo myiza n'urukundo no kwizera, rigabura n'ijambo ryihangana, ariko ubusambanyi. Andagera nkavuga ngo mbese yewe wowe wahereye karunega matwi itorero ry'iwanyu ntacyo Yesu arigaya? Mvuga ya magambo ndajya kuma ngumva iry'iwacu umenye icyo Yesu arigaya? Ese iry'iwanyu Yesu arigaya iki? Kandi nakubwiye ngo itorero si inyubako, itorero si amatafari, itorero si amabati, itorero ni wowe, ntacyo Yesu akugaya? Ndagira ngo ubwire ngo uhindutse, ugahindura imigendere yawe, ugahindura imikorere yawe, ugahindura imirebere yawe, nanjye nkahinduka, nkahindura imivugire n'imyumvire n'imitekereze n'imikorere. Ni ukuri kose itorero ryacu Yesu ntacyo yarigaya. Ariko yagaya iryo muri Efeso, agaya iry'i Perugamo, agaya iry'i Tuwatira. Iry'i Tuwatira barigaya ubusambanyi, iryari niryo muri Efeso barigaye kureka urukundo, irindi buri hari niryo bari bugaye imirimo. Reka ngaruke kuri mwebwe, bene data bakundwa banyumva, niki twakora kugira ngo tuveho umugayo imbere ya Kristo? Ese muterwa mutekereza ko icyorezo cyangwa ibyorezo bitera isi bizanwa n'iki? Rimwe na rimwe hari igihe ibyorezo byabaga bizanywe nuko Abisirayeli bacumuye. Ibuka igihe
Ije Dawudi yabaraga yakoraga ya icyaha cumuye kuwiteka uwiteka akamuga ngo ahitemo ngo ibyaha bingahe ahitemo ibihano bitatu ari buhanwe kamuga ngo hitamo muri bitatu harimo icyorezo mu cyamugiga harimo inkota yabanzibe harimo nukuba mu yandi magambo ari je noneho twaba twarayituwe micyorezo kikaza ariko kizanywe nibyo Yesu atugaya reka mbabwire niba wowe nabyo utekereza kwitorero ry'iwanyu Yesu arigaya ntacyo arigaya jereka ngira ibyo nkubwire hari amatorero amwe namwe Yesu areba agasanga bafite umuhate barakoreye Imana barubatse n'insengero neza baraguze ibyuma mu rusengero Imana izi umuhate wanyu izi ko mwaguze ibyuma mu rusengero izi yuko mwubatse insengero izi neza ko mwakoze byinshi ariko kunywa ibisindisha ariko rero Yesu afite icyo abagaya kunywa ibisindisha mu rusengero rw'iwanyu birakabije kunywa ibisindisha mu nzu y'Imana birakabije kunywa inzoga kunywa ibintu byose bagenda badukana n'amazina ukakinywa ukumva kirasindisha ariko n'ubutaha ukongera ukakinywa Yesu afite icyo kugaya bagenda banywa utuntu twose twadutse bimwe bazabyita ibisasu ibindi babyita cunga umuntu ibindi babyita babyitaga niba ari mukubita umwice ibindi njyago bazabyita ikosora ibindi bazabyita panashe ibindi bazabyita konyage ibindi bazabyita amazina menshi itorero ry'iwanyu Yesu afite icyo arigaya nushaka muhindure imyitwarire muhindure imikorere kucyitwa kunywa ibisindisha ese itorero ry'iwanyu aho Yesu ntiyabarigaya kunywa ibisindisha ryarananiwe kwihanga cyangwa se ryarashoboye kwihanganira abanyangeso mbi ryarashoboye kwihanganira abasinzi kandi inzoga bibiliya ivuga ngo vino n'umukobanyi inzoga zirakubaganisha iyo itorero ryoramye mu kugenda rinywa bene ibyo biyobyabwenge ariho satani yarifatiye akarinywesha ibyo baratarama bakanezerwa bakavuga ibipfuye bakagana ibiganiro bipfuye bakavugana n'ibindi bipfuye bagasoreza hehe mu guteretana no mu gusambana n'ubusambanyi bukinjira hari irindi torero ushobora gusanga ukabona iwawe yandi ikibazo cyane si inzoga ikibazo cyane si itabi aho ikibazo cyane si ibisindisha ahubwo ukabona bimitse ubusambanyi wereye no mu bayobozi ugahera no ku muyobozi ugasanga umuyobozi asambana n'abayoboye ugasanga niba ari muri korari ibintu biradogera itorero ry'iwanyu nacyo Yesu arigaya uyu munsi nibwo butumwa nahawe muranyihanganira intumwa ntiyitwa ntabwo ari jyewe nanjye hari umugabo umata kuvuga aya magambo nanjye ubwanjye sinorohewe muranyihanganira mumbabarire ariko itorero ry'iwanyu Yesu afite icyo arigaya ugasanga muri korari ugasanga abantu barasambana no mu rusengero ugasanga harimo ubusambanye ugasanga n'umuyobozi ari umuyobozi kuri iyo ngingo yaratsinzwe yabaye ingaruzwa muheto kumva umuyobozi w'ahantu runaka baramuvugana n'umugore runaka umugore nawe w'umukirisitu mu rusengero hanyuma ukibwira ngo bazagaya itorero ryo muri Efeso bagaye iry'isirumuna isimuruna bagaye iry'iperugamo bagaye iry'ituwatira iry'iwanyu Yesu areke kurigaya n'iry'iwanyu Yesu yararigaye ugasanga reka mbye kuyindi ngingo ya gatatu niba iry'iwanyu batarigaya ibisindisha birashoboka ko barigaya bwa busambanyi navugaga niba batarigaya ubusambanyi wari ari amatorero nanone ugera mu gasanga yamaze kugoreka ubutumwa bwiza kubera indamu kubera amafaranga basigaye babwira abantu zana bitanu ngo usengere hanyuma ni Yesu aragukiza oya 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 nimukagoreka ubutumwa bwiza ubundi biriya kivuga ko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi uwashatse guhereza Petero amafaranga kugira ngo yenda hari aho agira atya amuhereze kuri ya mpano
byashoje bite yaramubwiye ngo pani feza zawe kuko impano y'Imana itagurwa amafaranga ariko usanga abantu twarababonaga no mu biterane twarababonaga no mu materaniro atandukanye ugasanga umuntu yagoretse ubutumwa bwiza basigaye baraho wamuhamagaye wambwiye ngo ndarwaye agarinze akaza n'ubuhanuzi bupfuye akakubwiye ati ndabona umuntu ikuzimu ngo baramutangiye uwamuroze ngo umuntu wawe ndabona baramuroze uwamuroze yamutangiye igitambo ikuzimu ngo kandi nawe ukwiye gushaka igitambo noneho ngo igitambo ngo kandi ngo ni ikizima ngo ni ikigenda ngo ubwo ni nk'inka cyangwa se nk'iki uzana igitambo mugeza wamupfusha ubusa igitambo cya Yesu mugeza wamupfusha ubusa igitambo Yesu yatambye ku musaraba umuntu azana igitambo kugira ngo bamuke umusengere Yesu amukize igitambo Yesu atasabye igitambo Petero atasabye igitambo Paulo atasabye ubwo butumwa bukomora kuri nde ese wubatswe ku ruhe rufatiro bene data bakundwa nababwiye ngo intumwa niyicwa munyihanganire kandi mumbabarire hari ibintu bimaze igihe byarababaje Imana ku mutima w'Imana abantu baragoretse ubutumwa umuntu akajya kugenda ngo bamusengere ariko agiye ngo bamusengere ugasanga icyambere kibanza zana amafaranga tugusengere Yesu agukize hari nibyo nigeze kumva umuntu yaberaguye mu cyacu ubusambanye yaza yabwira ashaka umushumba ngo yihane ugasanga umuntu umuyobozi aramubwira ngo noneho genda uzane igitambo cyo kwihumanura ariko abantu bazashya we niki cyatumye abantu bagore ku butumwa bwiza niki gitumye mugore ku butumwa kugindamo no kuginda yananiye abantu ubutumwa mwahawe uwabubahaye ko atabugoretse igihe kirageze ngo ibintu twagoramishije byose tubigorore dusubize ibintu ku murongo isi ibone ubutabazi izatabarwa binyuze mu itorero itorero niryihana itorero rigarukira imana itorero nirisenga rikinginga imana imana ikababarira itorero izatubabarire tugirire neza kandi izagarura imbabazi zayo kandi isi izongera gutekana reka niyute cyane niba itorero ry'iwanyu batarigaya gugore ku butumwa kubw'indamu kubw'amafaranga mu buryo butandukanye nagiye mvuga wabona noneho ryo barigaye imyambarire hari abantu bibiliya ivuga ngo iki iyavuga ngo Imana yabwiye Mose ngo badodere Aroni na bene Aroni imyambaro y'ubutambyi badode amakanzu efodi iyo yibanza ku mubiri yikurikiraho n'umushumi ngo babadodere n'amakabutura kugira ngo batagaragaze ubwambure bwabo ahera ariko ikinyejana turimo ni icy'amatorero yamaze kwimika ibindi bintu tutazi aho babisoma umuntu asigaye aza mu rusengero yambaye nk'indaya ukagira ngo aje kwicuruza akaba yagiye no ku gituti akurira kuri podiyumu akajya kuri alitari akajya kuririmba muri korari yambaye ubusa nduzi ko ubusa ari uburarwa akagaragaza ubwambure bwe ahera bari Imana yabwiye Mose ngo kugira ngo batagaragaza ubwambure bw'abahera ariko bene data itorero ry'iwanyu ntacyo Yesu arigaya kandi itorero ni wowe ese wowe ntacyo Yesu akugaya cyangwa nawe usigaye ugaragaza ubwambure bw'abahera itorero rero rimwe iyo batarigaye kunywa ibisindisha bashobora kurigaya ubusambanyi iryo batagaye ubusambanyi bashobora kurigaya uburyo ryagoretse ubutumwa bwiza kubw'amafaranga n'indamu iyo bitabaye ibyo Yesu ashobora kurigaya ko risigaye rigaragaza ubwambure bwarya hera reka mbabwire bene data bakundwa niba kugera aho tugeze itorero ry'iwanyu utararyumvamo reka nkubwire irindi
Yesu ashobora kuba mwebwe abona imuhate akabona imirimo akabona uburyo mwubatse mukubaka n'insengero mukagura n'ibyuma bikomeye mukagira imbaraga ye umuhate wawe Yesu arawuzi imihate yanyu Yesu arayizi arabango nzimirimo yanyu ariko hari igihe Yesu yaba afite icyagaya ugasanga itorero ryakoze ibindi bintu neza ariko rigezaho ijambo ry'Imana bakari iminota nka 20 hanyuma iminota isigaye yose bagacururiza mu rusengero ihene intama inkoko imbata ibitunguru inanasi imineke ibintu byose inuma inkoko umwanda wose muzima inzu y'Imana igahinduka nk'isoko inzu y'Imana igahinduka nk'iguriro inzu y'Imana uwo mwanda wa Yesu yigeze kuvuga araza abohekanye ikiboko asanga baguriragamo inuma bavunja bagurucurizagamo inyanya intoryi n'ibindi nk'ibyo aravuga ishyaka ry'inzu ya data riranja munda abohekanye ikiboko arakubita ubwo igikenewe si ugukubitwa ubwo icyo mukeneye si inkoni ni gute byageze byabagendekeye bite kugera ubwo itorero ricururiza mu rusengero urusengero rugahinduka rukagenda rugahinduka rugahinduka rukangirika rukaba nk'isoko kandi nyine umwe abantu bakicara bo bakumva bari mu mutuzo bari mu mudamararo baguwe neza Yesu ni mwiza we ndagiyanga Imana itubabarire ko twaracumuye twese Imana itubabarire Yesu afite icyagaya itorero ryo muri Efeso niryo navuze muraza no kumbabarira nta torero hano nigeze mvuga izina ko amatorero y'iwanyu ntabwo yitwa muri Efeso ntabwo yitwa Ituwatira ntabwo yitwa Iraodokia ndimo ndivugira itorero ryo muri Efeso Yesu afite icyarigaya rishobora kuba rifite imirimo rifite umuhate Bibiliya yavuze ngo nzimirimo yawe n'umuhate wawe no kwihangana kwawe nzi yuko utabasha kwihanganira abanyange sombi nuko wagenze bihita intumwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi no kwihangana warenga nijwe izina ryanjye niwacogora ariko rero mfite icyo mugaya nuko usigaye ucururiza mu rusengero angeze ndabonga Imana itubabarire uzi ko umuntu ashobora kuba ari ahari umugayo itorero uzi ko rishobora kuba riri aho rizi ngo rirakora byiza ariko imbere ya Yesu riri umugayo uzi ko itorero rishobora kuba riri aho ariko riri umugayo imbere y'umwami Imana Imana yo mu ijuru itubabarire we ndagira ngo twinginge Imana itubabarire mana yacu tubabarire mwami w'abami tubabarire amatorero yagiye umugayo bamwe bagiyobotse inzira y'ibisindisha abandi nabo bayobotse y'ubusambanyi abandi nabo bayobotse iyindi nzira igana nanone mu gucururiza mu rusengero amafaranga ajya imbere kuruta ijambo ry'Imana bakiga ijambo ry'Imana iminota 20 bagacuruza amasaha 2 mana tubabarire ndakwinginga ngo umbabarire umbabarire mwami umbabarire umbabarire data umbabarire umbabarire Yesu umbabarire umbabarire mwami umbabarire umbabarire ku itorero ririho umugayo umbabarire ku itorero ririho umugayo umbabarire kitorero riri umugayo umbabarire ko mwisi torero riri umugayo basubiye mu bisindisha buke buke mwami bagenda gake gake batangira babyita kambuca batangira babyita gubwa neza bagenda gake gake none basigaye banwana kanyanga umbabarire mwami ku itorero ryasubiye inyuma umbabarire ku itorero riri umugayo ndakwinginze ndi imbere yawe mwami mbabarira nciye bugufi kugira ngo umbabarire
batangiye bacururiza mu rusengero babyita ngo nibyo kubaka inyubako, ariko nigiye batarimo kubaka inyubako basigaye barabihinduye umuco. Ijambo ryawe baryambuye agaciro, ijambo ryawe baryimye umwanya, basigaye bacururiza mu rusengero. Mbabarira Yesu, ndi imbere yawe kugira ngo mbabarire kubwitorero. Mwami ndakwinginze mbabarire kubwitorero Data, ndaguhendahenda mbabarira. Abigisha bamwe na bamwe mwami bagiye bagore ku butumwa bwiza, bangiza ubutumwa barabugoreka kubw'indamu, bakagera ubwo batangira kuba bari imbere y'iteraniro rya waguze amaraso, wacunguje amaraso y'igiciro, umuntu agatanya akavuga ngo abameshiri batonde umurongo bajye hano, ab'ibihumbi 50 nimuzaha, ab'ibihumbi 10 mujyaha ngaha, ab'ibihumbi 20 nabo mujyaha, ngo abameshi ndabasabira umugisha mwinshi, ngo ubwo abamake nabo ubwo. Yesu mwami mbabarira, ndakwinginze tubabarire, twaracumuye mwami, tubabarire twaracumuye Data. Itorero ryakoze ibyangwa nawe, na torero ritari umugayo, tubabarire mwami. Icyama buri muntu wese akanyumva, icyama buri muntu wese. Reka nisomere igitabo cya Timoteyo wa kabiri igice cyaho cya kane umurongo waho wa gatatu. Bibiliya iravuga ngo kuko igihe kizaza bataziyanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma. Bene Data bakundwa, iki gihe cyarageze, abantu Bibiliya ivuze ngo igihe kizaza, none igihe cyaraje, igihe cyarageze, abantu ntabwo bakiyanganira inyigisho nzima, ahubwo amatwi yabo arabarya, baba bashaka ngo niba bayobowe n'umushumba bayoborwe n'umushumba ubemerera no kunywa kambuca, no kunywa inzoga, no kunywa kanyanga, barenza bakaza mu rusengero, barangiza bakaza guterana, basambana ariko baze guterana. Ibi birababaje, baba bashaka umushumba ubayobora, abemerera no kwiyambarira uko bashatse, umuntu yambare na kora aze mu nzu y'Imana yambaye kora, umuntu yambare nk'indaya igiye kwicuruza nawe aze mu nzu y'Imana kandi yitwa umukozi w'Imana. Imana itubabarire. Bibiliya ivuga ngo iki muri Yesaya igice cyawe cya mbere uhereye ku murongo waho wa 12, Bibiliya ivuga ngo iyo muza kubanshengerera, iyo muza kunshengerera, ninde uba wababwiye ko muza kundibatira urugo, nimukongere kuntura amaturo atagira umumaro, imibavu ni ikizira kuri jye, imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe, ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho. Bene Data bakundwa, ibi nibyo byadusohoyeho, Imana yari irambiwe yaratugaye igeza irambirwa ibyaha bivanze no guterana kwera. Umuntu wese wumva ari umugayo, ndagira ngo uyu munsi ambabarire twihanira Imana, ambabarire twinginga Imana, ambabarire tugarukira Imana, tuyihendahende. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyaha bivanze no guterana kwera ndabirambiwe. Koko iyo tugarutse muri kiriya gitabo cy'ibyahishuwe, umurongo twasomaga mu gitabo cy'ibyahishuwe wavugaga umurongo wa gangaye wa gatandatu, umurongo wa gatanu ngo nukibuka wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza wuri nkuri igitereko kitabaza cyawa hacyo nutihana. Bene Data bakundwa, ibi nibyo byadusohoyeho, kubera ko abantu batihana nicyo cyatumye igitereko kitabaza gikurwa hacyo. Ese wabona igitereko kitabaza ry'itorero ry'iwanyu kikiri ahacyo, aho mwateraniraga niwo mugiteranira, cyangwa zabasohoyeho, ubuhanuzi bwabasohoyeho, ijambo ryabasohoyeho? Yewe turababaye, turagowe, kuko igitereko kitabaza cyakuwa ahacyo, kandi cyakuwa ahacyo kuko abantu banze kwihana,
ariko ndagira ngo mbabwire bene data, Bibiliya ivuga ngo iki mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo wawo wa 19 ngo nuko mwiyane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe iminsi yo guhemburwa ibone ukwizituruka ku mwami. Bene data bakundwa, ni mwiyane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza. Dukeneye iminsi yo guhemburwa. Benshi baba bavuga ngo iyaba badufunguriraga tukongera tugahimbaza, tukongera tugasenga, tukongera tukaririmba kwa kundi. Iyo minsi yo guhemburwa ntabwo izaza tutarihana, ntabwo izaza tutariyeza, ntabwo izaza tutarahindura imitekerereze n'imyumvire, ntabwo izaza tutaramenya icyo Yesu atugaya. Dore icyo Yesu akugaya ni uko nawe ushobora kuba ufite kimwe muri ibyo ngibyo. Uri umwe mu basinzi, uri umwe mu basambanyi, kandi yenda uri no mu nzu y'Imana, uri umwe no mu bandi mu bakora ibindi bipfuye. Ariko Imana itubabarire, dukeneye iminsi yo guhemburwa. Nasoza mvuga ngo Imana yo mu ijuru itubabarire, itubabarire, itubabarire. Niba hari umuntu unyumva, ambabarire. Dufatanye muri iri sengesho rigufi, twihane mu mwanya w'itorero ryose ku isi, twinginge Yesu atubabarire. Umugayo turi ho utubabarire. Abantu bose bari ho umugayo, abantu benshi bari ho umugayo, abantu benshi bari ho umugayo. Iyo usomye Abakorinto ba mbere igice cyaho cya mbere umurongo waho wa 18, Bibiliya ivuga ngo iki? Bibiliya iravuga ngo Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo waho wa 8, Bibiliya iravuga ngo niwe uzabakomeza kugeza ku meruka, kugira ngo mutaba umugayo, kugira ngo mutaba umugayo ku munsi w'umwami wacu. Bene data bakundwa, ndabifuriza kutaba umugayo kugera ku munsi w'umwami wacu. Niba hari umuntu wanyumvishe kandi wumvishe ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, nanyemerere aya magambo mvuga ayasubiremo, amfashe. Twiyanira Imana, twiyanira itorero, nibwo iminsi yo guhemburwa izaboneka, izaza iturutse ku mwami wacu. Vuga uti mwami Yesu, tumenye yuko twakoze ibyangwa nawe, tumenye ko buri torero riri umugayo, kandi iryo torero ni jye. Menye yuko ufite icyo ushima, ariko hari n'icyungaya. Ndisuzumye, menye umugayo ndiho. Mwami wanjye mbabarira, mbabarira gukiranirwa kwanjye, mbabarira ibicumuro by'itorero, mbabarira gukiranirwa kw'itorero ku rwego rw'isi. Umbabarira ibyaha byanjye byose, unyuhagize amaraso yawe, weze itorero uryejesheje amaraso yawe, kubwa imbabazi zawe n'ubuntu bwawe. Urakoze mwami Yesu, kuko utubabariye, udukureho umugayo, utuyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina ryawe. Ni mu izina rya Yesu, amena. Urakoze mwami Yesu. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Munyemerere uyu munsi nsoreza ahangaha.